nuko habaho uburyo bw'uko umugore yakoroherezwa gusura umugabo we kuri gereza. Nk'uko muri Sierra Leone bimeze, imfungwa zabo zoherejwe mu Rwanda zifungirwa impanga muri gereza ya Mpanga. Ntabwo wabaye mureka mbivuge. Ni ukubera ko hano urabona hano nta ryinyo ririmo, nahantu ureba neza urahabona inkovu, nahantu ibi byose ni amatorutire. Mweretse uko meze hano nkakwereka uko sinshaka kuriza abantu kuri YouTube. Mbere yuko dutangira neza kwinjira mu buzima bwa gereza, Rashid wafunzwe imyaka 8, ese ubundi kugira ngo ufungwe wari wakoze iki? Bityo nasabaga ko leta y'u Rwanda yakorosha abantu barimo hariya, kuko nta muntu udafungwa. Buriya abaperezida bagiye bafungwa ariko Kayibanda yarafunzwe, kandi kanga ari bitewe na leta bidatewe n'iby'urukiko rwategetse. Bavuze ko mfunga imyaka 7, uri kunkubitira iki? Urabizi ko magereza bakubitwa? Muzagende utemberere, ntuze Bernard Ntaganda yakabayemo, kuko bamushyize mu kasho aza kubera ibyo kumutinya ngo afite papirasiyo. Ageze muri gereza ya Mpanga yabaye nk'aho ari perezida nyine, rose akaba yageze mu Bufaransa bakamwambika inzogera bati ntuzarenga uyu mupaka. Siko byagenze, yageraga bwatera agatekete mwambe bariye nkaja guhobera sheri wanjye, ntibamurekuraga se. Mfite kampani yo kurengera abantu bakuru turimo two kwirwanaho, nayishinze ubwo umuzunguzayi witwa Uwera Theodosia yicirwaga muri gare ya Nyabugogo gusa nkababazwa n'uko Ngabonziza Emmy umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge buno yaranyitambitse ntago ashaka ko kampani ikora. Nasabaga ko mu rwego rwo gutanga imbabazi ndabisaba nk'umunyepolitiki ivuganira abanyarwanda ko habaho kudegarada ibyaha ibihano ukatiye burundu akaja abona nko kuri 30 ubu rero ukuntu politiki dukinisha ubu Faransa si yari umwanzi. Turanibutsa ko muri gereza harimo abantu bafunzwe kuva 1994 batagira dosiye, ariko hari itegeko rihari ryo kwishimira leta. Shuti z'umurabyo, twongeye kubasuhuza cyane aho muherereye hose. Turasuhuza umunyarwanda uri ku butaka bw'u Rwanda, hano mu gihugu cyacu imbere, mu ntara zose z'u Rwanda, turambuka ndetse n'imbibi z'igihugu cyacu, tugera mu bihugu bidukikije, dukomeze ku mugabane w'Uburayi. Dusuhuza bari muri diaspora nyarwanda, turabakunda cyane, namwe muradukunda cyane, kuko iteka ryose muba mutugaragariza yuko turi kumwe. Turabaza ku mutima, namwe mujye mudushyira ku mitima yanyu, ntimuturi kure, kandi iterambere ryacu turikesha mwebwe. Ngira ngo murabibona yuko dusa neza cyane, turakeye, turamwenyura, nimwe tubikeshe. Reka rero twenye tubasabe mudukorere like, mudukorere share, mudukorere subscribe, kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bibagereho muri aba mbere, kandi birusheho kugera kuri benshi. Kandi turashimira cyane wowe wamaze gukora subscribe ukayikomeraho, uri inshuti yacu cyane. Mukomeze mutugwe mu ntege, mukomeze mugumane natwe, ntimuturekure, mudufate rwose, mudukomeze. Uyu munsi rero turi kwategura n'undi bya biganiro twabamenyereje bisesengwe kuri politike y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Dufite umutumirwa n'umusesenguzi n'umunyapolitike ni Rashid, mumaze kumumenyera cyane, turi kumwe cyane muri iyi minsi. Turashaka kwinjira mu buzima bwa gereza kugira ngo babandi bagifite amatsiko yo kumenya ngo muri gereza babayeho bate, baricara, barahagarara, barara bahagaze, barara bagenda, bimeze bite? Turahari nk'inararibonye, nabwiye ko amaze imyaka 5 muri gereza nkuru ya Kigali yarizwe ku izina rya 1930. Rashid rero nawe yanyuze mu magereza ane, yamazemo imyaka 8 n'amagereza atandukanye, ariko na gereza nkuru ya Kigali yayibayemo. Murumva ko ari inararibonye, turagira ngo tubasangize ubuzima bwo mu gihande cy'abagabo. Nababwiye ibyo mu gihande cy'abadamu murabimenya cyane, ariko noneho we araje adusangize ibyo mu gipangu cy'abagabo mu magereza ane yose atandukanye. Tugiye kumuha rugari rero kugira ngo mukurikire, muraza kumva uburyo muri gereza haba udushya, byo muri gereza haba umwihariko utandukanye n'ibyo mubona hano mu gihugu. Reka tumwakire rero, tumuhe umwanya abanze n'abasuhuze. Rashid, turakwakiriye. Urakoze cyane Anyesi, nyiri ikinyamakuru Umurabyo. Ni ikinyamakuru kimaze igihe, nishimiye nanje kuba ndi imbere y'abakunzi ba Umurabyo TV. Nuko babasuhuje bose, nanje bose ndabasuhuje. Ko rwose reka twinjire mu buzima bwo muri gereza. Ntabwo noneho turibona kubaza ngo usubize, turaganira kuko twasangiye ubuzima, twasangiye icyo twita uburoko. Haratazi uburoko icyo ari cyo, twebwe twasangiye uburoko, twaryanye isheni. Niko bavuga nta sheni idatoka. Hanyuma ndagira ngo nanje mbanze nunganire mugenzi wanjye, kuko uretse kuba ari umunyamakuru, njye ndi umunyepolitiki, ariko iyo nzira igoye twayinyuranyemo. Ndagira rero ngo mufashe, nanone nsabe
yavuze ngo bakoreshe ya no kuvanga iki kiganiro wowe mfite ucyoherereze mugenzi wawe icyo bitashe iyo bavuze subscribe no kuvanga wiyandikishe ni hari ahantu hari kuri telefone yawe urahabona akantu k'umutuku nugakoraho hari azaha akantu k'inzogera urakanda ku kantu k'umukara karimo nuko rero nibyo yashatse kuvuga nanjye ndabatumiye kugira ngo mutube hafi gutya kuko niyo nkunga yanyu tubaganiriye mutatwumva nacyo twaba turi gukora nibyo rwose hanyuma ndagira nanone ngo muri kumva ko azana irimo irahita abona umusiramu rwahamagarira abantu kujya gusari ntabwo turi mu musigiti ahubwo nuko aho twakoreye ikiganiro ni hafi y'umusigiti ariko muze kubyihanganira kandi ni byiza guhamagarira abantu gusenga imana ntabwo ari bibi kuko njye ndi umusiramu hanyuma rero turagira ngo tuze no kurarika abakunzi bacu b'ikiganiro ko nyuma nitugera ku musozo tuza kubabwira bwa buryo nyine mukoresha mumaze iminsi mutwandikira comment tuzibona ngo tubagezeho code zitandukanye z'amagereza atandukanye kugira ngo babashe gusura nyine imiryango yabo iri muri gereza muri iki gihe cya coronavirus kuko batemerewe kujyayo ariko bemerewe gusura bakoresheje momo pay turaza kubaha code ya gereza muri ikiganiro tugenda tubashyiraho code ya gereza imwe twatwarashyiraho code ya gereza ya mageragere mbona gereza ya Nyarugenge ariko noneho ubu munsi turashyiraho code ya gereza ya Gikongoro cyangwa se gereza ya Nyamagabe ubwo ubutaha tuzagenda tubashyiraho n'izindi rero turi ngo twinjire mu kiganiro mbere y'uko dutangira neza kwinjira mu muryango wa gereza Rashid wafunzwe imyaka 8 ese ubundi kugira ngo ufungwe wari wakoze iki byagenze bite banza twinjize neza yaba we neza ko twaba twihuse twaba twihuse mukobwa wacu twaba twihuse aho guje arahushaka yaranganije mbanze nsobanure gereza ese ubundi gereza irakwiriye ese ubundi gereza ni ngombwa nkuko nkunda kubivuga ni gutyo nteye igisubizo mba numva ndimo guha igisubizo mbese ukagiherwa n'ikiganiro turimo ubundi gereza ntabwo ari ikintu cyazanywe n'umuntu ibintu byose dufite tuzi ni imana yabitwigishije ibinyujije mu wo twavutseho adamu buriya gereza ni ikintu cya kera cyane n'imana yashyizeho gereza aho mu gatulika bayita ngo ni porogatori rero mu bayisilamu tuyita ngo ni muri sijini sijini ni gereza ni igice cyo mu muriro kizajyamo abantu babi bagomeye imana bakagifungirwamo rero gereza natangira nyisobanura gutyo n'ubwirwe tuyijamo n'abandi bayijamo abarimo ndabasaba ngo mwihangane kandi mu imana hari igihe igushyiramo hariya kubera ko ari bwo buryo ihisemo kuguhana ikoresheje abandi bantu cyangwa ikagushyira hariya hari iki kurinze hanyuma mbere y'uko nagera ku kibazo anyesi ambajije ndagira nanone ngo nsobanure ko gereza yagize inyito nyinshi abantu baba muri gereza baba ari abantu bakoze ibyaha cyangwa baketsweho gukora ibyaha ariko mu rwanda abantu biswe ngo ni abanyururu ubwo twaganiraga ubushize turi kuvuga ku bya politike nabasezeranyije ko nzaba tuzibira ndani muri gereza mumenye muri gereza ni hehe ni ibiki abantu rero biswe abanyururu kubera ko kera iyo umuntu yakoraga ishyano cyangwa yakoze icyaha gereza zitangiye kuza ndavuga mu rwanda rwacu bafataga ikintu kimeze nk'inkomangizo bakagishinga ahantu bagashyiraho umunyururu uyu munyururu nk'uyu wenda bari mu giturage cyane cyane cyangwa se n'abari mu mujyi babaye mu giturage muzi umunyururu bambikaga imbwa cyangwa se iyi minyururu ikorera imodoka ku bantu bari mu mujyi bagashinga rero ikintu kimeze nk'inkomangizo bakagishimika cyane ubundi bakazana icyo kintu cy'umunyururu bakagizirika ku kuguru kwawe bakakizirika no kuri ya nkomangizo uri ahantu hazitiye harimo umuryango umwe niyo havuye kwita abantu bari muri gereza ngo ni abanyururu umuntu kumwita umuntu ngo ni umunyururu ntaho byavuye ni uwo munyururu kuko warabaryaga imvura ikamunyagiriraho izuba rikamukubitiraho akitumaho noneho kubera icyo kintu cyari kimuziritse gituma umuntu wese urimo bamwita umunyururu ako ngako ntabwo mwari mukaza ariko uzi ikirenze icyo wenda azaza mvuguruze birangiye abantu bafunzwe nk'uko anyesi yafunzwe nk'uko rashidi yafunzwe bakavamo bagira amahirwe yo kuvamo niyo barebye bageze hanze baravuga ati biriya bintu birakabije umuntu azaje azirikwa mu ruzitiro imvura imunyagirire hariya izuba rimukubitire hariya yitume hariya oya reka twubakemo amazu
abantu baje baba mu mazu nyine hasakaye ariko babe batandukanye nibwo bubatse ibintu bimeze cya gikuta kizengurutse gereza giranga abaye mu magereza murabizi aya kera nka ya 1930 cya gikuta bomekaho ikindi gikuta kirimo imbere bakatama ibyumba bityo kubera ko abantu bari batangiye gusa naho abategetsi bari gufunga aho bari kubona batari kuvuga rumwe nabo cyangwa bari gukora ibyaha bubakamo ayo mazu yometse kuri cya gikuta ayo mazu rero niyo bagiye bakatamo ibyumba ibihodi cyangwa se ibihodi ubwo ndavuga bumva icyo icya giswahire cyangwa se ibintu bimeze nk'ibihangari bisakaye ariko bisa n'ibikase n'ibyumba kugira ngo bamenye buri muntu ararahe ubwo rero ibyo babyise za block ni ukuvuga ngo ari muri block ya mbere block ya kabiri block ya gatatu niyo havuye abantu ngo turi abaroko turi gukora uburoko reka dukore uburoko nyine kuko noneho bataziritse ku munyururu barabanje bakabashyiramo ariko bari mu ku nkomangizo birangije nazo bazivanaho uko abantu bari kugenda bajya mu magereza bavamo bakavuga bati birareka dukosore biriya bintu birakabije ubwo abantu bagiye muri za bloke noneho babona ko nta n'ubundi ntaho bari buje baravuga bati reka tuzifunge zino bloke zabo dushyireho imiryango bajye bagumamo kuko muri gereza njye nabazibayemo harimo aba harimo abantu babikwiri ukabona umuntu mbese yaratabutse uwo muntu ntabwo bakavuga bati noneho rero uwo nguwo ukabije azaguma ku nkomangizo aziritse ku munyururu ariko abandi reka baje bidegembya muri za bloke zabo bivaho ubwo abantu niho haje kwita uburoko ngira ngo abantu babaye mu magereza n'abarimo mwihangane turaza ndaza gusaba imana hari ngo yoroshe uburoko bwanyu ariko kuvuga ngo turi gukora uburoko naho byavuye bibaho noneho haza kuvuga ngo abantu biswe imfungwa gute bageze aho babona ko byaba nibyo kubazirika ku nkomangizo no ku minyururu bitakiri ngombwa noneho bavanaho ko abantu baba muri icyo kigo cy'uruzitiro kirimo za buroke bararamo ariko bakagira uburenganzira bwo kwidegembya mu indani ubwo ni ukuvuga ngo ni ikigo gifunze kirafunze ariko mu imbere harimo ibyumba abantu babamo harimo n'akabuga batemberamo ibyo rero niho haje kuvuga ngo abantu biswe abafungwa kuko niba bari mu kigo gifunze ubwo nyine ni abafungwa ikiri kubarya ni uko bafunze badashobora kureba hanze badashobora kuvugana n'abo hanze bubaka inkuta zagereza bazigira ndende kugira ngo batazazitoroka ariko abantu biswe abafungwa gutyo uyu munsi rero haje irindi zina ryitwa ngo ni abagororwa ubwo umufungwa yabaye umuntu ufunzwe gutyo uri gukekwaho ibyaha azaburana ariko noneho iyo warangije gukatirwa icyaha cyagufashe uba uri umugororwa uba wagiye kukugorora nguko rero inyito zo muri gereza n'imyenda bambara iratandukanye hari ababona abadamu bambara amakanzu asa n'ihoze n'abandi bakiburana batarakatirwa ariko noneho iyo amaze gukatirwa yambara isa na oranje ibara risa na oranje n'abagabo rero ni uko nguko rero ngibyo wenda ntangiye kugira ngo dusasire ikiganiro ni ukugira ngo ngigusesengurire neza wumve nawe nujayo uzavuga uti si mw'imbere hameze gute ni uko nguko mw'imbere haba hameze ubwo kuva ku munyururu kugera ku mugororwa uyu munsi cyangwa se ku mufungwa izo nyito zagiye zibahabwa gutyo uyu munsi nka Rashid rero nanjye nagize ibyago byo kujamo warumbaje uti se wafunzwe byagenze gute cyangwa wakoze iki njye nagiyemo nzira ko nanditse ibaruwa nandikiye komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge nandikiye komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ni nayo mpamvu iyi komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge rwose mu biganiro bishize n'abaraniye ko inguru ya minisiteri bayimpa njye numva nyikwiriye pe kuko narayandikiye inshuro nyinshi n'ubundi hano narayandikiye bayimpaye nayerera imbuto pe nkaba rero ndi gusaba ko kubwo njyewe nagiye muri gereza nkaba narayivuyemo ndi umunyepolitike nanjye nera nk'imbuto nk'iz'abandi beze bityo nasabaga ko leta y'u rwanda yakoresha abantu barimo hariya kuko nta muntu udafungwa buriya abaperezida bagiye bafungwa ariko ayibanda yarafunzwe ari bizimungu paseri yarafunzwe abaminisitiri barafunzwe nafunga ngo na ntuza na mariko kabandana umuyobozi w'umujyi wa kigali nafunga ngo na gashemeza robert meya wa nyagatare
nagira ngo mbasabe abantu bicaye mu ntebe uyu munsi z'ubutegetsi ko morusha ubuzima burimo hariya kuko buragoye uti gute hariya ubundi uyu muntu afunzwe yanyeze si uba wakatiwe icyaha n'urukiko si wowe ugomba guhura n'ibihano ngira ngo warafunzwe wabaye mu gipande cy'abagore uzi ibibazo by'abagore bagira nanjye nk'umuntu wabaye mu gipande cy'abagabo ikibazo kibabaza umugabo cya mbere ufunzwe ni umugore we rwose buriya urafungwa waba ufite umugabo ukavuga uti imana yanjye umugore wanjye baramutwaye hari abenshi bagiye biyahura muri gereza ya Nsinda kubera guta umutwe yakwiyahura tukagenda tukamufata tukamubuza kuko njye nageze mu mukuru wa ruje nageze muri gereza ndebye uburyo abantu bababayemo n'uburyo abantu bahangayitse abantu bafunzwe 94 wenda turakomeza tuganire tubigereho ariko abantu bari mu butegetsi nimwemere morosha ubuzima bwa hariya kuko je nawe wajamo hariya na perezida yaciyemo bizimungu yaciyemo na kayibanda yanaguyemo yego na maneko maneko rizinde tonese ariyo wari wubatse cya cyumba cy'umuruhengeri yanga gushyira mu idirishya ariko nawe bari bafungira nawe bari bafungira magana ibiri abimuhanuriye na mubare abantu barimo muzareba umurabyo tv nabasaba ngo mworoshe ubuzima bwa hariya kuko yemera depite bari mu nteko ishinga amategeko aho bari gukurikira kino kiganiro yesi n'abasenateri bo abadepite nabo batora amategeko nabo batora amategeko ariko burya kandi n'abavugira nyine nizo ntumwa za rubanda abasenateri nta mbuto bari kutwerera mu byumba ntacu bamaze mu gihugu mbabarije ntabwo turamenya inshingano zabo abaturage basobanukiwe neza inshingano nabo ubwabo rwose ntibabone ko tuzabikoraho ikindi kiganiro wenda nagutumiye iwanjye cyangwa se ntongera kuntumira ariko abantu bari mu ntebe z'ubutegetsi mworoshe ubuzima buri hariya hantu kuko ejo nawe wajemo depite minisitire guverineri nawe hariya wajemo nta muntu utakwirwamo ntabworoshe gute rero kubera ko njye nabaye mu gice cy'abagabo mu by'ukuri hari iyo ugezemo ikintu cya mbere kikurya urabanza ukibaza umugore wanjye niba hari umusore ukavuga se ubu nzavamo ntarongoye yose koko ninde uzansura ndashima cyane abagore buriya nuko twe dukunda abagore ariko menya abagore bakunda abagabo kubarenza abagore nakunda abagabo cyane birashoboka ntabwo ndabikoraho ubusesenguzi bwimbitse ariko birashoboka ko abagore bakunda abagabo kubarenza kubera iki umugore ariya aranje akora intambara yose ishoboka agasura umugabo umugore wanjye yaransuye mpaka ntashe nari nta butunzi nta butunzi bukomeye njyewe Rashid mfite ntegereje ko mbubona kuko igihugu kirabufite kandi inzira zose simba n'impamvu kuri jewe inzira zose zifunze wenda uraza kumbaza wambaza uti si ninde wagufungiye inzira wenda uraza kumpa akanya mbivugeho sibyo ariko ukabibaza uti si umugore wanjye baramutwaye abagore baroshye kubashuka iki ugatangira ugata umutwe none ko umuntu umugore nawe agahangayika n'abana bagahangayika none ko umuntu urukiko rumukatira ngaje gukora ibihano icyo nasaba ko cyavugururwa ni uko habaho uburyo bw'uko umugore yakoroherezwa gusura umugabo we kuri gereza nk'uko muri Sierra Leone bimeze imfungwa zabo zoherejwe mu rwanda zigufungirwa impanga muri gereza ya mpanga ntabwo wabaye mureka mbivuge kuko njyewe narahabaye nafunganywe nabo twakinanye umupira bafite imisatsi bafite n'amadirede kandi tukavuga ngo turi kwihesha agaciro abantu baturuka Sierra Leone niba bagihari simbizi barahari ariko n'uyu munsi mugende mubirebe abantu baturuka Sierra Leone baba abafiyanse n'abadamu kuko harimo abasore twaganiraga turakinaga umupira tukaganira kandi iyo nageze muri gereza abantu benshi barankunda kubera idosiye yanjye kuva ngo nshatse kunga Kagame n'undi n'abizi mungu paseri perezida n'undi perezida mu by'ukuri naje n'uyu munsi ngera aho nijoro byanzamo bimwe bikanyika ibitotsi nkumva ndishimye cyangwa ubundi bikamba ibitotsi ngasinzira nkumva ndaryohewe ariko abantu abo Sierra Leone harimo abo twari inshuti iyo basuwe abadamu babo cyangwa inshuti zabo baraza bakazanwa n'imodoka ya RCS ikabageza kuri gereza bakinjira ndani kuva saa mbiri kugera saa kumi bari kumwe n'abagabo babo mo imbere kubera iki nyine ni uko kuri kubera ko bariya bagabo nibo bakoze icyaha ariko abagore babo nta cyaha bakoze buri iyo dufashe mu rwanda umugabo tukamuhana akajya muri gereza kubera ko bamukatiye gufunga wenda imyaka runaka cyangwa burundu ntabwo tuba duhamye umugore
naho umugore nta cyaha yakoze nibyo kuri bantu muri mu ntebe z'ubutegetsi ibaze wowe reka mere kuri Bizimungu pasteur urundi ruhande ntago ndi buruvuge kuko Bizimungu pasteur mfite uko mwishikiraho nyine naramurwaniriye naramuharaniye kandi na president Kagame rega nawe naramurwaniriye kuko uyu munsi nta muntu wa vuga ngo mu Rwanda ntago ibintu bigende neza ngashiramo ikintu cya Bizimungu pasteur hari uhari nawe ingabire victoire n'umunye politike nawe yaje avuga uko yumva ibintu ariko cya Bizimungu pasteur cyari cyarakemutse none urakavuge kuri Bizimungu pasteur yabaye perezida wa Repubulika ese ko twabonaga Serafine Bizimungu aje ibaze bya kandi yaje kumusura amakuru mfite nuko babaga bamuhagaze iruhande bamaneko iyo aza kuba afite uburenganzira bwo kumusanga mahari ntiyari kumwarusha no mu mutwe akambwira ati sheri wanjye ihangane ni ku buzima bumeze twabaye mu buzima buryoshye none birabishye bakanarira nyine bagahanagurana amarira nubwo uri mu butegetsi rero mu Rwanda nagusaba ko mu mategeko murimo mwiga no mu gahunda z'igihugu mureke umugabo niba ari muri gereza yakoze icyaha kuko akomba guhanwa ariko n'umugore we kubizira nibaje nyine mu cyumweru asura umugabo we wavuga uti biragoranye modalite yo kubikora biraruhije ariko ntago mbona ko twagira umushinga wo kubaka amagereza menshi ubwo twakubaka amagereza uburyo nk'ubwo bukabaho nuko gereza ya Mpanga mbese yubatse yes gereza ya Mpanga ni nini hari umuntu ashobora kwiherera n'undi bakaganira biroroshye ko n'abo badamu bavuga Sierra Leone na n'uyu munsi baraza bagasanga abagabo babo imbere bakabatekera bakabaha pole bakanabahana muri yarega umugore ashobora umugabo wowe uramutse uri umugore wanje nakoze ndi mfite imyitwarire mibi ushobora kunyarushwa nkubwira uti ibi bintu nawe urabona ko turimo turahomba bityo nutaha ntuzongere noneho leta inyuze muri RCS ikaba iri guhana uriya muntu ariko igafatanya n'umuryango we kumugorora niba yabaye nabi rwo mu ruhande rumwe nanone abanasaba ko ndi gusaba abanyarwanda mwese kuko nta muntu ushobora kuzamura agatoki ngavuga ngo sinzaje muri gereza ariko na perezida yagiye cyo n'abasirikare baje kandi urabona abo n'abakoloneli n'abajenerali tom byabaga ambasarimo sesikoti si wa mbere wa Paul Kagame ariko ari muri gereza ni ukuvuga ngo nta muntu wavuga ngo ntiyajamo niba perezida yaragiyemo umusirikare mukuru umwungirije akajamo hakajamo interahamwe hakajamo inkotanyi hakajamo umuhutu hakajamo umututsi hakajamo umukecuru hakajamo inkumi nta muntu wavuga ngo ntiyajamo rero twiga ukuntu twakorosha hariya hantu ariko ngo biri mu mategeko hari bari gutora itegeko hari ibiganiro hari abari kubisaba cyane nawe nyine njyewe reka nkubwira nyesi njyewe ntabwo ndi muri politiki kina nandikiye komisiyo y'umunyi bwiyunge nsaba ko uburyo bwo gufunga bwo guhana uwakoze icyaha busubirwamo kuko n'abacamanza dufite bicaye mu nkiko bafite ubugome muri bo hariho kuvuga ngo dukatiye anyesi imyaka itanu siyo dukatiye hajya ariko itegeko nurisoma neza urasanga ngo itegeko rivuga ngo ukoze iki cyaha ahanishwa gufunga imyaka itanu cyangwa ihazabu y'amafaranga ya kimwe muri ibyo cyangwa kimwe muri ibyo kuki leta kuki buri gihe bafata umuntu ni gufunga buri gihe ni gufunga kuki batavuga ngo nyesi ni miliyoni eshanu tugateranya tukavuga ati nyesi rero katuje kumuba hafi yo mu rugo tumubwire ko ibyo yakoze ari bibi ariko tunamuteranyirize miliyoni ebyiri bamuhanishije kuko ntazo afite zitangwe hari n'indi proposal batanze yo kuvuga ngo niba umuntu yakoze icyaha cyoroheje si ngombwa kujya kumufunga amezi atandatu muri gereza cyangwa imyaka ibiri ahubwo yatanga ya mande yinjiriza leta nyine amafaranga ya mafaranga yaciye hazabu hanyuma akajya no gukora imirimo nsimburagifungo imirimo nsimburagifungo akamara iyo ndayizaho yesi kuko ariko akajya abikora ataha iwe mu rugo urambabarira hari abanyarwanda tureka ubugome rwose tureke mbese gukaza vuba ndakazi njyewe numva nakara kubera ko waje ufite inyota nkakuzanira amata nkakuzanira icyayi nkakuzanira amazi nkakuzanira ibintu byose byo kunywa ugahitamo uko gukara niko kwanje niyo niko mfite ariko gukara ngo uraje ngo ukumbwira ngo akire ku neza ugahe ikisi ngo kicucunywa amazi njye nshinzwe kukigurira duhinduke sibyo duhinduka abacamanza bicaye mu nkiko ni ukubera iki buri gihe bagomba kumuntu bagomba kumufunga ariko iyo ufunze umugabo uburakaje umugore we uburakaje abana be baramubi
barumunabi inshuti ze baragiye kurakara ariko aho wabona n'aburenganyije abacamanza none si urebye neza witegereje ubona ubucamanza bwo mu Rwanda bwigenga ku buryo bwafata imyanzuro nk'iyo nyanyesi bundi akazi konsi ukarimo utagafiteho uburenganzira ntago ubu karimo buryo birakwiriye ku muntu niba ahawe umwanya wo gukora akore wa mwanya bamuhaye gukoresha Paul Rwarakabije bamuhaye kuyobora amagereza turi kuvuga amagereza bamuhaye kuyobora amagereza we nk'umusirikare urebe umusirikare nemera cyane ntago ndamwegera ariko njya gutaha yarantelefonyera nanze gutaha ariko uriya mugabo bamuhaye kuyobora amagereza hita hashize iminsi afata icyemezo aravuga ati oya abantu barengeje imyaka runaka y'ubukure n'abantu bafite indwara zidakira mureke tubarekure batahe ko batamwemereye iganzira yaragiye arabirwanya ubyibuka se yagiye afata ijambo aravuga ngo reka reka ngo abantu avuga amagambo ntashaka gusubiramo kuko niwe wari umwungirije ariko Paul Rwarakabije yari ari mu mwanya we ahubwo yarwanyijwe na Gahonzire na Musa Fazili kuko uribuka ko hari imyigaragambyo yabaye mu magereza ngira ngo urabyibuka hirya no hino ku Gisenyi Cyangugu Insinda ahantu hose baduteza imyigaragambyo kubera ko kubera kudashaka Rwarakabije ni imisesengurire yanjye ni gusesengura kwanjye ariko kubera kudashaka Rwarakabije uvuye muri FDL akaza kuyobora amagereza bahitamo kutugurira ibiryo biboze ngira ngo wenda nawe wabibuye ibishimbo bidasha ibyo kutugaburira amasaha yarenze ibigori byari biri mwinyo ibigori ngira ngo nubwo twari turi mu magereza atandukanye kuko njye uzi ko ndaje mbagere banje ayo magereza menshi ariko yari gahunda y'igihugu hose kugira ngo bitunanire kamere ni ibyanga tunone uwo twigaragambye bavuga ngo Rwarakabije navaho biramunaniye naveho kandi avuyeho wabonye ko byacecetse kuko ibyacecetse akimara kuvaho urumva twe tuba turi kubireba ni kwa kundi bavuga ngo umuntu mbese umuntu yakugirira nabi wenda ntubone ikimenyetso ariko ukaba uri kubireba ariko icyo navugaga ku magereza bantu muri mu butegetsi muri mu buyobozi njye na Anyesi twicaye hano turi kubaganirira njye ndimo ndasaba kandi n'abarimo aranyunganira ko muvugurura ubuzima buri hariya hasi muri gereza kuko nta n'umwe utajamo babivugurure umuntu uri muri gereza bamuvuze ko afungwa nyine urukiko rwategetse ko afungwa afungwa iyo myaka noneho izo gahunda zindi z'ubuzima busanzwe be kuzivanga ntabwo urukiko rwigeze rutegeka ko umugabo ufunzwe abujijwe guhoberana n'umugore we abujijwe kuba yahakabiza umugore we ntabwo mu by'urukiko rwategetse icyo ntabwo kirimo niba kitarimo rero kandi umugore yarasezeranye n'umugabo ku ibendera n'imbere y'umuyobozi w'idini none se umugore uri kumuhora iki uri umutegetsi wenda umudepite kazi wicaye hari uri kwiga amategeko ariko nawe bagufunga niba wagufunze ngira ngo wowe warafunzwe izi bibazo abadamu bagira niba wagufunze reka nawe ukaba ufite umugabo wenda umugabo bakazaguha akanya wenda rimwe mu kwezi bareba uburyo babipanga turi hano kuba twatanga ibitekerezo wenda rimwe mu kwezi wenda rimwe nibyo biza n'ibintu by'ibyaha ntashaka kuvuga izina nawe uzi bikorerwamo hariya imbere ibintu byatumye Imana irimbura Sodoma irimbura na Gomora sinshaka kukivuga kiriya cyanga cyane ariko nibyo biza nibyo byose kubera iki nyine kamera iranga kandi kanga bibitewe na leta bidatewe n'iby'urukiko rwategetse bavuze ko mfunga imyaka irindwi uri kunkubitira iki urabizi ko amagereza bakubitwa cyane barabakubita hanabapfa ubwanjye umuntu ukurikira ibiganiro byanjye yumva ko hari inyuguti itaza neza ni ukubera ko hano urabona hano nta ryinyo ririmo nureba neza urahabona inkovu nahano ibi byose ni amatorutire mweretse uko meze hano nkakwereka uko sinshaka kuriza abantu kuri YouTube ariko mweretse uko meze hano nkakwereka uko iyo ntaza kwirwana wenda ngo nkore mu nganzo y'insinda bari banyishe ariko nari mpereye kuri farumire izwi yo gufunga abantu nibareke umuntu wahanwa bari uhanwa he guhanwa umuryango wose ngo igihano icyaba umuntu yakoze kigende gifata umuryango wose ntabwo ari byo hanyuma nsembutse gato hari abantu bafunzwe mu magereza barafunzwe n'inkiko gacaca umuntu ntakabivuge njyewe ntabwo ari gutyo nteye inkiko gacaca zifite icyo zamaze zifite n'umwanda zasize mu gihugu ariko tuzanategura n'ikiganiro cyihariye hari ku nkiko gacaca tukivuga cyane kuba harashyizweho inyangamugayo
za gacaca zo guca nyine ziri amanze ukabona nk'umuntu nta namashuri abiri yize yabanze akahabwa competence yo kugukatira igihano cya burindu imyaka 30 ndatekereza ko cyaha cyakiri mu za mahanga ndatekereza ko aho ngaho naho nta tuzabiganira icyo ngicyo kigaragariye wenda nzazi wawe cyangwa uzi wanje kuko turi kuzi ndashaka ko tuzagitegura ikiganiro kirebana na gacaca kiryoshe nibyo mpamvu turi hano ubu ntabwo turi hano tuvuga ngo wenda hari uri buduhembe cyangwa hari ibindi bintu tugambiriye ni kugira ngo tuvugurure akaga kabaye hariya mu magereza ariko mana uribuka ko higeze kubaho igihano cya burundu yakata mu nkiko gacaca zari ziyobowe na Mukantaganzwa izi nkiko gacaca zaje zizwe na Musa Faziri ayobora prefegitire ya Cyangugu ziraza zigera ubwo zihabwa gahunda mu Domitere Mukantaganzwa umugore wa Mutsindashaka ni Mutsindashaka ni Mutsindashaka Boniface yego nibi ngibi ariko none ureba Umurabyo TV mbese ubutegetsi kuki buri mu bantu bamwe ni ukubera iki umwe ni umuyobozi w'umujyi wa Kigali undi agiye kuyobora inkiko gacaca dore n'ubu barabongeje ngo agiye kuba ambasaderi harya he bamugize ambasaderi niba ari muri Congo niba ari he umugabo Mutsindashaka ibi bintu byo ntabwo muri kubona ko bibishe ese turi mu bwami turi mu butegetsi bw'ubwami aho tuzajya duherekanya na bene wacu na bene wacu ariko icyo nari ngiye kuvuga ni uko ku bwa Mukantaganzwa habayeho igihano cyitwa burundu ya kato njyewe bakiza nyine bamaze gukuraho igihano cy'urupfu bagisimbuza burundu ya kato ariko ubwo iyo kato uvugwa anyesi muntu ureba Umurabyo TV uzi ya kato uvugwa njyewe nazigezeho nyine bano bantu navuga ko njye na igihugu cyacu cyagize amahirwe yuko njyewe nyabanye n'inkotanyi zigifata igihugu nongera mbana n'interahamwe mu magereza nagiye no gutanga ubuhamya ndibuka kunyitwa Shehitembo yari umuyobozi w'abayisilamu mu gihe jenoside mbese kuva inkotanyi zatera kugeza zifashe igihugu nagiye gutanga ubuhamya hano ku ahahoze Trafipro ya Nyamirambo nk'umuntu wari umunyepolitike nja kuvuga ese abasilamu bitwaye gute wari ubahagarariye yitwaye gute kuko jewe nzi ko yigeze kugeraho hari n'amatangazo yari yatanze nk'umunyepolitike wari uri aho ngaho nta kibi nakoze bampamagara kumutangaho ubuhamya yari mvuga ngo ndi kuvuga ibyonzi ariko izo burundu za kato uzi ko zari zarubatswe muri gereza ya Mpanga kuko njyewe nayibayemo akato kari akantu k'akazi umuntu agomba kubamo kameze nk'akari mu rugi rusudiriye bazaje banyuza ibiryo munsi y'urugi ubwo bugome bwose abanyarwanda twaryoshye ariko ubundi turi beza nyesi nawe umuntu akureba ngira ngo abareba Umurabyo TV barareba ukuntu shayininga ukeye sibyo abanyarwanda turi beza twavuyemo ibintu biryoshye kwiri ubwo bugome bungana gutyo nibufasha abantu ugiye kumushyira mu kato akazi azabamo wenyine umuzagenda utemberere ntuze Bernard Ntaganda yakabayemo kuko bamushyize mu kasho aza kubera ibyo kumutinya ngo afite populasiyo afite abaturage bamuri inyuma ageze muri gereza ya Mpanga yabaye nkaho ari perezida nyine urumva yabaye nkaho ari perezida uhindutse mu baturage kuko ari muri opozisiyo kandi abantu bari muri gereza benshi baba bari muri opozisiyo nyine urabyumva umuntu aba arimo ababara ntabwo aba yishimiye leta ni ibintu biri natyo rero nawe wagushyiramo niko wamera ariko hari itegeko rero ryo kwishimira leta ntabwo iryo tegeko ryabaho ubwo kwishimira leta ntabwo byaba agahato nta nubwo byaba ngombwa gusa ushobora kuvuga uti irimo irakora ariko ubwo ndi njya guhinga nkajya mu kiyede nkajya gucuruza mbona nikomeze iyobore nta kibazo sibyo mu gihe ubona itari kuyobora neza se ubona itari kuyobora neza niba Rashid uri hano njyewe navuga ko hari ibyo nshyigikiye sinjya mbogama hari ibyo nshyigikiye leta irimo ikora naba bose barwanya leta niwo yumva Padiri Nahimana Thomas nawe wamushyira hano ukamubwira uti ngaho tembera hanyuma nimara gutembera usubire iyo ngiyo mu Bufaransa yuri nawe ageze hano ndabona ko hari ibyo yabona ko ari byo rwose bikoze neza ariko nyine hari ibyo bavuga rimwe na rimwe wakumva washyiraho vuba ukavuga uti ibi byakosohoka hakabaho n'ibyo avuga ukumva ati ni uko atahari ariko jewe hari ibyo nshima leta ikora
hari n'ibyo mbona ingaya nayo mpamvu guco waruvuze reha no kugira ngo bikosoke k'ibyo byo mu magereza n'ubwo bugome birimo abanyarwanda pe yewe nawe wagushiramo ahantu utazigera ubera bizuba yego biruta ko umuntu yagushyira hari akakurasa akakwica ariko nuko abantu tutaramenya ibyo ari byo buri umuntu agenda yimuka hari aho tuva ku giti cy'ubugingo turi roho ukaza mu nda ya nyinshi akagutwita ukava mu kaza kwano ku isi ukagenda ukaja mu mva no kugenda wimuka kandi hasi umuntu agenda arira hari aho gutera intanga wetse kabari kubikora baba babyohewe hari aho kubyara umwana azarira hari aho gufata umuhamba turira no kuzazuka abantu bazazika ni hahandi urumva tugenda twimuka rero ariko igihano cy'urupfu niba cyaravuyeho tukaje kuvuga ngo umuntu tumushize muri murundi ya kata ko kato nakagezweho mushahidi akabamo dewe mushahidi uramuzi ndamuzi ari muri gereza ya Mageragere eh si bamuzanye Mageragere turaje kumusura eh hamaze igihe yagiye kwamara nk'imyaka nka dewe mushahidi mana yanjye abo abanyarwanda twakoroheranye aya kwagura amagereza ubu tukagura uburyo bwo kubana mu mibanire mu kiganiro twakoze ubushize ngira ngo nakubwiye ko naranira ko ibintu byo kunekanekana bivaho gukekakekana bivaho uriya duwe mushahidi uhoza mukamushyira mu gihugu ukamubwira tu muzarenga Kigali ni umunyarwanda yavuganiraga abanyarwanda nawe se bavuga ko ngo yari yashyizeho PDP imanzi uburyo bwa gisirikare bwo gutera u Rwanda FPR ntiyateye ntiyateye u Rwanda ntiyaje karasa ni abantu bapfuye se FPR ubu yahagararika avuga ngo nta muntu yishe koko ariko Deo Mushahidi ni umuntu twasangiye ageze muri gereza nje nk'umuntu warimo nkunzwe n'abantu nawe yageze avuga ati mwire ku Rashid n'utubari wayanyandikiye umuntu uzashaka nzakamwereka aho twandikiranye turi muri gereza ubu umushize hano muri Kigali ko mwirutse urenga Kigali ngahaguma aho ngaho umugore wo muri Canada cyangwa mu Bubiligi akaza akamusura agasubira ageza kumusura ariko umugore w'umuzungu akaza ariko biraruhije ariko ndumva birabishe eh ariko mbese icyo ndimo mvuga ku magereza cyari cyo kucyo warumbajije nanga umwe turi kuganiraho abantu niboroshe ubuzima bwa hariya kuko nta muntu utaje umwana ajamo umugore akajamo umutegetsi akajamo umusirikare akajamo hari imvugo bakoresha niwe ngo ari ukoroshya ingoyi eh ni bo ni bakoroshya ingoyi kuko gufunga nyine ni ugufunga iyo umuntu ari imfungwa abafunzwe ariko niboroshe ubuzima bwa hariya njya nkangira n'abantu babaye mu Bufaransa reka banakubwire n'akantu ntarakibagirwa urabona ko 2014 hari habayeho Rose Kabuye ku mujyi wa Kigali oya ariko mu mujyi wa Kigali cyangwa kuvuga ubwo ari protocole ya protocole wa president wa republika aragenda ageze mu Budage ni mu Budage bamufata baramufata nuno bamufashe bibango ngo akayita mu Bufaransa kwa Brugger yafatiwe mu Budage cyangwa mu Bufaransa ni mu Budage aje kuko manda zimufata ni za Brugger mu Bufaransa okay kandi noneho yaragiye agiye gutegura urugendo rwa president wa republika aca mu Budage Budage kuko buhuzanya n'uburaya bwose bati turagufasha kubera manda za Brugger zizi gushakisha ageze mu Bufaransa dore ikintu dukwiriye gukora nubwo tuba tuvuga ngo abazungu baratwanga cyangwa n'abafaransa baratwanze sinzi uyu munsi niba hari umuntu uzongera gukomeza kubivuga kandi turi kwifatanya nabo mu kuja kurwanya muri Mozambique ni igihugu francophone no muri Afrika no muri Centre Africa ubu rero ukuntu politiki dukinisha ubu Faransa si yari umwanzi iyo cyane twanasenye Centre Critérial ya hari yasenye uretse ko gusenya buri yarega iyo umuntu ufite icyo umukeneyeho ugenda gakeye ariko ubu none muri kureba uraje mu minsi iri imbere mu bihe biriza biri imbere nta muntu uzatunga mu Faransa rupeke baje bagire nawe vuze ubushize ku yindi YouTube channel ariko uziko twahagaritse cyogamo ngo twambaye ngo COVID ngimeze nabi ariko ntabwo ari yo mpamvu yatumye cyogamo tebera mu Rwanda sinze wendi mpamvu ariko iyo ni imwe mu mpamvu mu Rwanda ni bwinshi muri ko mu Rwanda koroneri mirazamuka none reka tuyisubire ubundi si bipimo byo kugira ngo u Rwanda rwakire coga hari mezire standard bagenderaho ubundi u Rwanda yirwari rwujuje ibisabwa kugira ngo coga mebere mu Rwanda ninja ko bivuze gutya ntago ndu umusesenguzi yo ku rwego rwo hejuru ubwo wenda nsigiye guhangana n'aba hari ibyo navuga bitari byo wenda nako biri byo ariko abandi bakavuga ko atari byo icyo reka tucihorere ariko noneho francophone iyo niyo nayituka nje nziko ntacyo yantwara niko ngishizemo kandi niyo yagira icyo kintu iyo yagira icyo intwara n'abantu nibonamo kuko niyo system nizemo ariko coga mutwayihagaritse mu byatumye ihagarara nibyo
OIF si organisation internationale de la francophonie. Yewe namushiki wabo. Ndamusoje aho yicari hari mu Faransa. Ariko yaraje koresha inama hano. Turi muri Covid ndetse turi no mu rugo. Turi muri guma mu rugo. Hano mu mujyi wa Kigali mwe wa Paris araza yobora inama ndetse baragenda mu Kinigi babereka ibyo byose. Ariko icyo nayo ndimuvuga. Roza akaba yageze mu Faransa. Ni urugero nshaka gutanga rw'umuntu uri hariya muri gereza. Uzi ko baramubwiraga bati bakamwambika inzogera bati ntuzarenga uyu mupaka. Urafunzwe ariko bahani pari gusa nugera ku mupaka ukumvira sa kujya uzasubira inyuma. Uzi ko byagenze? Yageraga bwatera agateke ati mwambe bari yengaje guhobera sheri wanjye. Ntibamurekuraga se? Ndikubesha. Oya ntabwo bishye. Baramurekuraga akaza akahobera umugabo akamuha akabizu akamubwira ati karume ibintu birimo humura. Birakemuka. Bahise bamuhaye agasubirayo. None se niba mfushije mama. Ndi muri gereza y'u Rwanda. Kumbwira ngo genda Rashid ushingure mama wawe. Yapfuye ndi muri gereza jewe. Njya mbyibuka nkumva agahinda karanyije. Kumbwira bati genda ushingure mama wawe hanyuma ugaruke. Ni ukuri kw'Imana nakwigarura. Nta bantu benshi bari mu magereza ashobora kugira ibyago uramubwira uti ngaho ugenda ariko uzagaruke ku munsi bamuhaye akagaruka kuri gereza ati mumfungurire ndaje abanyarwanda turi beza ntabwo tugoye ahubwo aba bategetsi bari hejuru n'abantu bafata ibyemezo nubwo bora igihugu rero nasaba ko nk'ikindi nk'icyo cyaba niba ugize ibyago uri muri gereza cyangwa ugize ibyiza bibaye mu muryango genda wifatanye na bushingire umukobwa wawe kuko yarongowe ugaruke yinda yifatanya na mushingure uwawe witabye Imana ugaruke. Bantu muri mu butegetsi ze mu ntebe z'ubutegetsi mu Rwanda aka kantu mukigeho. Ubwo rero twari Rashidi rwose. Yagira inyange kubera ko hari wenda ndaganira ngatomeka. Rashidi arasa nkagera kure. Ariko Karimu. Abdul Rashid. Isa amazina menshi n'ejo bundi Karimu ijabo. Ubu yarangije kunyita Pacifique. Yarangije kunyita Pacifique niyo ari kuvuga ngo Rashidi Pacifique burakabona ibitekerezo ndi gutanga nawe ndi kurwana nawe nawe ntukanye nawe ariko ntabwo aramenya yuko nashinze kampani yitwa Pacifique 5 Limited yo kurengera abantu bakotu turimo two kwirwanaho wenda uraza kumpa kanya mbivugeho nashinze kampani nkuko Karnija we nyiri Prima TV yanyisiye Pacifique atazi ibyandibye ni ukuvuga ngo byarahuye mfite kampani yo kurengera abantu bakuru turimo two kwirwanaho nayishinze ubwo umuzunguzayi witwa Uwera Theodosia yicirwaga muri gare ya Nyabugogo kumanywa ngira ngo urabizi mbona ko ari akarengane kuko n'umugore wanjye yabaye umuzunguzayi mu kundwanaho ndavuga ntacyo naba amaze gusa mbabazwa nuko Ngabonziza Emmy umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge buno yaranyitambitse ntagashaka ko kampani ikora kuko abantu nari natangiye kubambika amajire kandi kampani iranditse muri RDB n'imisoro n'ubu ndayitanga ariko wenda uzamunsurire ngabo nziza ye ni ibiki ariko ntago narangiza nanone wenda nsubika kino kiganiro namaganye rwose pe leta y'u Rwanda iyo na FPR inkotanye Kabila Felicien yubatse stock igikondo yari ibicuruzwa bye iriya gereza mu ifunge pe yewe nk'umunyepolitike niba bizemera ko munshira muri guverinoma ngo nze twicarane ndi guharanira ibyo bitekerezo byose natanze nzaza mbibabwire tubifate nk'umwanzuro ariko iriya gereza ni urukoza soni kuri leta y'u Rwanda kuko ni gereza ifungirwamo abo bantu bitwa ngo ni abazunguzayi ubu batsindagiyemo harimo n'abafite nimero muri kampani yanjye ifungirwamo abantu bitwa ngo ni indaya ifungirwamo abantu bitwa ngo ni inzererezi kandi niba mwemeye ko muzi ko yemeye ku mategeko mwishyira ahagaragara abantu barimo ije ku rwego ruri ku magereza yemewe ariko nshaka ko muhafunga hari hantu n'abantu nababayemo iragereza nimuyifunga iveho nababibayemo ntabwo nabibayemo ariko abantu benshi babibayemo turaziranye noneho rero ubwo ndumva turi no kugana ku musozo ndagira ngo turarikire n'abakunzi bacu yuko turi kubategurira n'ikindi kiganiro kizatwinjiza noneho mu buzima bwa gereza neza umunsi ku munsi isaha ku isaha abantu barya gute baryama gute baryama ryari n'ibitotezwa rikorerwamo n'iyicarozo birahari ibyo bintu tuzabibaganirira tuzakomeza turabararika kugira ngo bazakomeze batube hasi ubwo rero ndumva aho tugereje naho ngaho
turi gutabariza nyine imfungwa n'abagororwa ubuke gutanga code ndibuka yuko ubushize mu kiganza cy'ubushize nari natanze code yagereza amageragere nari maze n'igihe mpasura cyane ariko noneho comment badusabye code yagereza ya Gikongoro cyangwa se gereza Nyamagabe niyo rero ngiye gutanga kugira ngo abafite imiryango babasure rwose muri ibi bya coronavirus no kusura bakoresheje momope cyangwa se bagafata imyenda amavuta yo kwisiga mese ibikoresho mufungwa kenera bakabitwara kuri gereza barabakira iyo ugeze kuri bariyeri ya gereza uhasanga abakozi ba gereza bahari biteguye kwakira abaza babagana ibyo ujyanye barabyakira bakabyandika bakabigeza ku mufungwa ubizaniye utaragera kuri ako kantu se madame Wanyisi waretse nkongera ngasaba kandi kantu kamwe gakomeye nta kantu wenda nakitaga ariko ni ikintu gikomeye niko turi gusoza yego ibyaha perezida wa repubulika akunze gutanga imbabazi n'ejo bundi yarazitanze nasabaga ko mu rwego rwo gutanga imbabazi ndabisaba nk'umunyepolitiki ivuganira abanyarwanda ko habaho kudegrada ibyaha ibihano ukatiye burundu akaja bene nko kuri 30 30 kuri 20 25 niwe wenda abantu bakati 5 bayirengeje bagataha hari ahantu ni habi banyarwanda turanibutsa ko turanibutsa ko muri gereza harimo abantu bafunzwe kuva 1994 batagira dosiye ingiko ntizimuvuge akaba arimo aho ngaho yarumiwe abantu bangiritse mu mutwe bararaye abandi bahamagarwa ngo bataraburana akibura aho yahamagarwa na hamwe nirabeho imbabazi kugira ngo abanyarwanda twiyunge minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda ije twe kuyivuna abo bantu nabo nyine tuzagira ubumwe harimo abantu bangiritse kubera ko uburoko bwarenze urugero akaba arimo nta dosiye afite nako narengize ngo nsabura kose yego abanyarwanda mugashigikire ubwo rero twabibutsa yuko nyine ku magereza haba hari abakozi biteguye kwakira ibikoresho mushyira imfungwa turakubwira abafite n'imiryango yabo cyangwa n'abandi n'indi miryango mbese itabara imbabare batangira saa mbiri kubyakira bakagira saa munani muri ibi bihe bya coronavirus bya covid-19 ubwo rero ako ni akantu nyine twashaka gutsindagira cyane kugira ngo dutabarize imfungwa n'abagororwa kuko barababaye ariko bakeneye nyine kubona umwenda wo kwambara bakeneye kubona ayo mafaranga abageraho ku makonti yabo aho bari kuri gereza bakaba baguramo isukari kuko harimo kantine bagafata isukari bagafata korogati bakabona icyo barya kivangamo ibigori n'ibishyimbo nuko rwose na cya gikomere nk'aho kitagira isukari akabona agasukari ko gushyiramo reka rero tubahe kode bari badusabye cyane muri komenti kode ya gereza ya Gikongoro niyo tugiye kubaha kugira ngo abazashaka kujya gusura yonyine cyangwa se kohereza amafaranga bazatange amafaranga ku bafite abantu babafunze kandi n'abari kure batabasha kubageraho ko izi telefoni zibikora neza izo mu rwanda nabo baradutuma tukabatumikira tukabaha mesaje twabikoreyeho bakabibona ariko bakaba basuye imiryango yabo ubwo rero kode ya gereza Gikongoro ubwo niba ugiye kohereza amafaranga kuri gereza hafungiye y'abagore urafata akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 ugashyiraho iyi kode ya gereza ni 0888 ndasubiramo ni 0880288 iyi niyo kode ya gereza ya Gikongoro noneho iyo urangije rero ko gushyiraho iyo kode ushyiraho nanone akanyenyeri ugashyiraho umubare w'amafaranga urugero niba ari amafaranga wenda 300,000 ukabyandikaho ugashyiraho urwego ugakanda yes cyangwa se ok hagati haza mesaje nyine ivuga ngo prison centrale de Nyamagabe iyo umaze kubona rero iyo mesaje uhita ushyiraho nyine umubare w'ibanga wawe cyangwa pin yemeza kugira ngo amafaranga nyine agenda agereyo yasohotse rero bahita bakohereza mesaje nuko agezeyo ubwo rero iyo mesaje uyibonye ako kanya ya nimero wakoresheje uhita wandika ubutumwa bugufi wenda ukavuga urugero njye Nkusi Uwimana Nyesi noherereje Mukamushinzimana Marita ni urugero ufungiye muri gereza ya Nyamagabe iyo mesaje uhita uyohereza kuri iyi nimero 0780268063 0780268063 ubwo butumwa buhita bugenda iyi nimero nayo imeze nk'aho ari kode kuko nayo ni kode ya gereza nayo ntabwo ihamagara ngo uhitabe ko iri kwakira amafaranga ya imfungwa n'abagororwa nicyo imara gusa ubwo rero turagira ngo turashishikarize rwose gusura imfungwa n'abagororwa aho muherereye hose rashidi reka dushimire
washimye abari badukurikiye nabashimye cyane abantu be muri abantu bakunda kureba amakuru y'ibiganiro bitangwa biciye kuri YouTube ariko cyane cyane kuri Umurabyo TV nkaba mbifurije ko mwaryoherwa n'ubuzima Imana ibahe gukora mu sarure mukore muhembwe ibahe kororoka ibahe kubyoherwa n'ubuzima buri ku isi ibahe no kuzaha nuko tuzahurira mu ijuru umunsi Imana izaduhoreza yo murakoze urakoze cyane turagushimiye n'ikindi gihe nitugukenera kugira ngo dukomeze bino ubuzima bwa gereza ndumva uzatwitaho cyane rwose nta kibazo urakoze turagushimiye reka tubashimire n'ubundi mwebwe mwese mwarimo dukurikiye kuri channel yacu Umurabyo TV ibiganiro byacu bihoraho Rashid turamufite n'ariko rero yacu turi kwategura n'ubundi ibindi bice bikurikira kugira ngo twinjize neza mu buzima bwa gereza tukaba tubararikira rero gusura imfungwa n'abagororwa mu kiganiro cy'ubutaha tuzonya tubahe code z'andi magereza agiye atandukanye kandi muri comment mujye mushyiramo code mushaka z'andi magereza aherereye abantu banyu afungiye nk'abantu banyu kugira ngo tubafashe mubashe kubasura muri ibi bihe bya coronavirus turashimiye mukomeze mudukorere like mudukorere share mudukorere subscribe niyo nkunga duhora tubasaba kandi rwose ni turi kure yanyu namwe mukomeze mube hafi yacu tubafite ku mitima namwe mukomeze mudushyire ku mitima yanyu turabakunda cyane Imana y'amahoro ibare namwe mwese turabasezeye.